Amahoro y'Imana kuri mwe mwese mukurikiye Agakiza TV namwe mudukurikira ku gakiza.org. Turabashimiye cyane ko mubana natwe umunsi ku wundi. Turizera ko rero muri amahoro kandi mumeze neza, kandi nubwo haba hari abatameze neza, reka tuvuge ngo Imana y'amahoro ibasange. Turizera ko rero ijambo ry'Imana ribageraho umunsi ku munsi hamwe n'abakozi b'Imana batandukanye, ndetse n'ibiganiro binyura ku Gakiza TV cyangwa se agakiza.org bigenda bibahembura. Agakiza TV rero tujya tunabagezaho amateka amwe mu bantu bagiye bazana impinduka mu butumwa bwiza. Hari abo muba mwaramenye, hari n'abo muba mutaramenya. Niyo mpamvu kuri uyu munsi tugiye kubagezaho amateka ya Josephine Butler, utaramenywe na benshi cyane, ariko yakoze ibikorwa by'indashyikirwa kuko yagiye akura abagore benshi mu buraya, akababwiriza ubutumwa bwiza, akabashyikiriza Yesu. Nitwa Byiringiro Daniel, iyi ni Agakiza TV, nahamukanye. Nubwo muri iki gihe abantu benshi bashobora kuba batazi ibyamuranze, ubutwari bwe bwagaragaye mu kinyejana cya 19, aho yahirimbaniye uburenganzira bw'abagore, aharanira iterambere ryabo, kwiga neza, ivanwaho ry'amategeko yababangamiraga mu Bwongereza, kuvanaho uburaya bwakoreshwaga abana, no guhagarika icuruzwa ry'abantu by'umwihariko abagore n'abakobwa bashorwaga mu buraya bwakorerwaga mu Burayi. Social and economic factors ryari ihuriro ry'imibereho n'ubukungu mu Bwongereza ryasuye muri raporo ko uburaya bwakwirakwiye mu Bwongereza mu gihe cya Victorian, ni ku ngoma y'umwamikazi Victoria, guhera ku itariki ya 20 Kamena mu 1737 kugeza apfuye ku itariki ya 22 Mutarama mu 1901. Kuva ubwo hashyizweho amategeko abogamye, amategeko yararimo ingamba ziciriritse ku bigendanye n'uburenganzira bwa muntu by'umwihariko abagore. Ni ibintu byari bihangayikishije cyane kubera ko muri icyo gihe abagore bakoraga uburaya bafatwaga nk'abagome bakoze ibyaha aho kwakirwa nk'abahohotewe. Abagore n'abakobwa bakunze guhohoterwa cyane mu gihe bahirahiraga bajya mu buraya. Ikibabaje n'uko leta nayo ubwayo yabafataga nk'ibicibwa muri sosiyete, kandi muri icyo gihe nta muti nta n'urukingo rw'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina byabagaho muri icyo gihe. Byari ndengakamere kuko ibikorwa by'uburaya nk'ibi byajyanwagamo n'abana b'abakobwa bahereye ku bakiri amasugi. Ibintu rero byarushijeho kuba bibi cyane kubera ko muri icyo gihe cy'umwamikazi Victoria byasaga nk'aho gukurikirana cyangwa guta muri yombi abantu babaga bashoye abagore n'abakobwa mu buraya. Ntibyashobokaga, byari byarimwe agaciro. Byari ubugome bukabije cyane kubera ko abifite n'abakomeye batakurwagaho iperereza. Josephine Butler waje kurokora abagore benshi muri uyu mwijima, ni muntu ki, yabikoze ate? Josephine Butler yavutse ku itariki ya 13 Mata mu 1828, yitabye Imana ku itariki ya 30 Ukuboza mu 1996. Yabaye umugore w'impinduramatwara n'ivugururwa ry'imibereho ya muntu by'umwihariko igitsina gore mu Bwongereza. Yakoranye umwete imyaka ibarirwa muri za 40 agerageza gutabara abagore bakoraga uburaya no gukumira abagabo babagurishaga, kandi abikora agerageza kugaragaza abakoraga ubwo bucuruzi bugayitse bagasanga aho babaga bihishe by'umwihariko abagabo. Josephine yavukiye mu muryango wa Gikristo kandi wari umuryango wifashije mu by'ubukungu. Umuryango we washishikajwe cyane no guteza imbere iby'imibereho ye, kandi bamukoreye ibishoboka byose ngo yige amashuri meza. Ku myaka ye y'ubwangavu, Josephine yarushijeho gukomera cyane mu byo kwizera Imana abiheshejwe n'umwuka wera wamuhaye urukundo rwimbitse kuri Kristo. Uyu Butler Josephine yashakanye n'umugabo utaramukundaga cyane gusa, ahubwo wiyemeje no gusangira nawe ukwemera kwe kandi yiteguye kumwitaho ku buryo bwose ntagereranywa. Babyaranye abana 4 mu 1863, igihe mu rugo rwabo ibintu byari byifashe neza, bagwirwa n'ibyago ku buryo butunguranye, umwana wabo muto w'umukobwa Eva yitaba Imana.
Josephine wahoraga yumva yarwanya akarengane muri we, yahise atangira kwinjira mu bikorwa by'ubugiraneza, atangira gusura amazu yakorerwagamo uburaya, atangira kurokora abagore n'abakobwa bakoraga uburaya hirya no hino mu mihanda. Josephine yafashe ingamba ebyiri abikora muri ubu buryo. Icya mbere yakoze ibishoboka byose aba inshuti n'abakoraga uburaya, yiyemeza kubabwiriza ubutumwa bwiza, kubabwira ibya Yesu gusa, kandi aho byashobokaga yaborokoraga rwihishwa, akabacumbikira mu nzu ye yabagamo, abandi akabakodeshereza muri hoteli. Ikindi Josephine yagiye akora, yakoze inama zitandukanye hirya no hino muri rubanda, akora ubukangurambaga bwo gukumira uburaya no kurwanya ndetse no gukumira abashoraga abagore n'abakobwa mu buraya mu gihugu cy'Ubwongereza. Yasabye ubutwari bukomeye kandi yabikoranaga ubwenge, kuko inshuro nyinshi yagabwagaho ibitero, haba mu magambo ndetse no mu bikorwa. Ikindi cyari gikomeye ni uko muri kiriya gihe cy'umwamikazi Victoria, kuvuga ku mugaragaro ku bagore ntibyari bisanzwe, byafatwaga nk'ikizira. Noneho byagera ku kuvuga ku byerekeye ikibazo cy'imibonano mpuzabitsina, byabaga ari nko kwikururira akaga. Nubwo byageze aho ubuzima bwa Josephine bugenda nabi, akarwaragurika inshuro nyinshi, yaremeraga agakorera mu ntege nke ze, akazenguruka hirya no hino mu gihugu avuga ahantu hose ibyerekeye ubukangurambaga, avugira abagore n'abakobwa aho yabashaga kugera hose. Uko imyaka yagiye ishira, yakomeje guharanira uburenganzira bw'abakobwa n'abagore, by'umwihariko babaga mu bikorwa by'uburaya, agerageza kubarokoramo. Yarokoye abagore n'abakobwa benshi muri uwo mwijima, bitewe no guhirimbana kwe byatumye yunguka inshuti nyinshi zamushyigikiraga muri ubwo bukangurambaga. Kubera ibikorwa byagiye akora hirya no hino mu Bwongereza, amategeko mabi yaje gukurwaho, hashyirwaho amategeko aboneye arengera abana ndetse n'abagore. Mu myaka y'1980 yatangiye ubukangurambaga bwo kurwanya uburaya bwakoreshwaga abana. Ubukangurambaga bwatanze umusaruro ukomeye, kubera ko hahise hashyirwaho ubutabera, byemezwa mu bushinjacyaha ko buzajya gukurikirana abagabo cyangwa se abandi bantu abo ari bo bose bazajya bagaragara mu bikorwa byo gushora abagore n'abakobwa mu buraya. Ishyaka rya Josephine ryarenze akarengane kakorerwaga abagore n'abakobwa, bitewe n'uko bakoraga uburaya bagafatwa nk'ibicibwa muri sosiyete, kugera ahantu hose ndetse birenga imbibi z'Ubwongereza. Yabaye intangarugero mu gusaba ko umugore yashyirwaho uburyo buboneye, uburyo bwo kwiga. Ikindi kandi abagore nabo bakagira ijambo, bakagira n'uburenganzira bwo gutora mu gihugu. Umusaruro ukomeye Josephine yabonaga mu bukangurambaga bwe byatumye abikomereza ku mugabane wa Afurika, aho yashishikarije benshi mu gukora ibikorwa byo kurwanya akarengane kakorerwaga abagore ndetse n'abakobwa bakoraga uburaya. Ikindi kintu gishimishije ni uko ubwo bukangurambaga bwa Josephine bwageze no mu gihugu cy'Ubuhinde, aho ingabo z'Ubwongereza zari ziri, bituma abakoraga uburaya bose bakusanyirizwa hamwe, bavanwa muri ibyo bikorwa bibi. Ibintu byafashije kandi kurinda ingabo z'Ubwongereza, bituma batishora mu bikorwa by'uburaya. Josephine yari umugore udasanzwe, kandi ubuzima bwe n'ibikorwa bye byatanze impinduka zikomeye cyane, by'umwihariko mu gihe cye. Hari ibintu bigaragara twashingiraho mu magambo make tumufatiraho icyitegererezo: ubwitange, ubutwari, ishyaka no kudacika intege. Icyakora nubwo hashize ikinyejana n'igice uyu mugore amaze kwitaba Imana, yaranakoze iyo bwabaga ngo abagore n'abakobwa bakurwe mu bikorwa by'uburaya, muri iki gihe ihohoterwa ribakorerwa riracyagaragara hirya no hino mu isi. Urugero nko gusambanya abana ku ngufu, icuruzwa ry'abantu, uburaya n'ibindi, bigasaba abantu by'umwihariko abakristo kumwigiraho. Reka tuvuge bike mu byarangaga Josephine. Josephine yari umugore ufite kwizera. Muri kiriya gihe cy'umwamikazi Victoria, Josephine yaratinyutse nk'umugore, yayoborwaga no kwizera Kristo wenyine gusa, aho amasengesho ye ya buri munsi yafatanyaga no kwiga ijambo ry'Imana. Yiga Bibiliya, ibintu yavugaga ko ari ngombwa mu buzima bwe. Amwe mu magambo azwi atazibagirana agiye amurangwaho, hari nk'ijambo yavuze agira ati: "Imana n'umugore umwe bagize ubwiganze."
Icya kabiri cyarangaga Josephine ni uko yari umugore ugira ubuntu. Mu gihe abakristo benshi mu gihe cya Victoria bangaga amahano y'uburaya bagahitamo inzira yo guhana abagore babukoraga, Josephine we yirinze guca urubanza, ahubwo yerekana ubucuti n'urukundo ku barimbukiraga muri uwo mwijima, agerageza kubarokora kandi ababwiriza ubutumwa bwiza bahindukirira Kristo. Ikindi twavuga cyarangaga Josephine ni uko yarebaga kure. Muri kiriya gihe byaragaragaye ko rubanda rugufi aribo bakoreshwaga mu bikorwa by'uburaya, mu gihe abari barateye imbere bo batabyinjiragamo. Kandi twibuke ko Josephine nawe yakomokaga mu muryango uteye imbere, ariko ibyo ntago byamubujije kwifatanya n'abaciye bugufi, asobanukirwa ko hari icyo yakora agatabara abari mu mwijima w'uburaya. Kandi ibintu byagaragaye ko byashyira n'ubuzima bwe mu kaga, ariko yaritanze arabikora kandi yabigezeho. Yari afite umutimanama kandi agashyira mu gaciro. Yahisemo gukora ibyo sosiyete yavuze ko atagomba gukora. Abo babonaga ko ari abanyabyaha ndetse ko ari ibicibwa, kuri yo yabonye ko bakeneye Yesu. Birumvikana ko yakurikizaga urugero rwa Yesu watungayeho mu gihe cye, abereka ubucuti afitanye n'abo bitaga abanyabyaha. Twabisanga mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo, ibice 9 umurongo wa 10 kugeza ku murongo wa 12. Josephine kandi yamenye neza ko amategeko y'abantu afite ahagarukira imbere y'Imana. Nibyo, yabaye umuntu ukomeye wahinduje amategeko mu gihugu cye, agerageza kurengera ikiremwa muntu by'umwihariko abagore, ariko ntago yigize yibeshya ko ari we wenyine washoboraga gukiza sosiyete cyangwa abantu. Ahubwo ibyiringiro bye bikomeye kwari uguhindura ubuzima bw'abantu binyuze mu kubereka Kristo. Ibyo byose yishingikirizaga ku Mana. Josephine kandi yabaye umuvugo utuma mu buryo abantu batabitekerezaga. Mu gihe bitari byoroshye ko umugore agira icyo akora ngo cyemerwe mu gihe cye, Josephine we yakoze n'ibirenze kuri ibyo abandi batekereza. Yateye intambwe yo guharanira kubohora abagore bagenzi be abakura mu buraya. Nyamara leta ndetse n'abaturage barimo n'abakristo b'icyo gihe bo bafataga abakora uburaya nk'ibicibwa, bakabatoteza nk'abanyabyaha ndetse bakanabakumira. Twibukiranye ko Josephine uburyo yarukuyemo bariya abagore, yabanzaga akababwira iby'agakiza ka Yesu gusa, ubundi agakoresha ubutunzi bwe haba kubacumbikiriwe ndetse no kubagaburira, abandi akabakodeshereza muri hoteli. Ibi nibyo byatumaga ijambo yababwiraga ryemerwa bitewe n'uko yabaga yabanje kubagirira ineza, kandi benshi bakiriye agakiza uretse n'abagore bakoraga ubwo buraya. Ahubwo n'abandi bumvaga ishyaka rya Josephine byabakoraga ku mutima bagakizwa kubera imbuto bamusoromagaho. Turashimira cyane ikinyamakuru agakiza.org ndetse na Christian Today. Tubashimiye namwe mwese mwateze amatwi iki kiganiro, tunabararikira gukurikira Agakiza TV umunsi ku munsi, mukurikira ijambo ry'Imana ribohora, ikiganiro ubutumwa bukiza, n'ibindi byinshi bitandukanye mugezweho n'agakiza.org cyangwa se Agakiza TV. Nitwa Byiringiro Daniel, naho ubutaha.